nongeye kuguha ikaze mwene data ukundwa n'Imana aho uri hose Imana iguhe umugisha kandi ikwishimire ibyo ukora byose bigende neza gatanu ku kandi nyemera tugaruke ku makuru akomeye cyane ari kuvugwa mu burasirazuba bwa Congo tugaruke kuri kuba M23 iri kugenda yongera kwibasira bikomeye cyane izi ngabo za SADC ingabo za Tanzania bivugwa kuzajya ziku mu kibuga cy'indege cya Goma ndetse tugaruke no kugenda bivugwa muri iki gihugu cyane cyane M23 nyuma yuko iburiye guverinoma ya Congo ikayisaba kudakomeza kurengera kwica abaturage gukora genocide M23 yarahiye ko itazigira irebera ubwitanye nubwo ibihugu byinshi bitandukanye bishyigikiye FARDC kubwo inyungu bishaka gukura mu burasirazuba bwa Congo biragaragara ko M23 iri kurwanira uburenganzira bwa muntu ariko hari benshi batabibona hari benshi bayifata nk'umutwe witwaje intwaro ibyo byose abayifata batyo nta kintu na kimwe bazigera bagiraho imana z'abantu bazajya mu muriro utazima kuko ubuzima bw'abaturage bukomeje kujya mu kaga bitewe n'imirwano ikomeje kuba aho kugira ngo barwane n'abasirikare bagenzi babo barase kuri M23 abasirikare ba SADC abasirikare ba FARDC abasirikare ba FDLR abasirikare ba Mai Mai n'indi mitwe itwaje intwaro bari kurengera bakagaba ibitero mu baturage ubu tuvugana ibiro ntaramakuru Reuters bimaze gusohora raporo igaragaza ko abarenga 40 bapfiriye muri teritwari ya Masisi ubwabo n'abasirikare ba FARDC bazarendo niyo mitwe itwaje intwaro nyuma y'ibitero bikomeye bakomeje kugaba kuri M23 M23 ikaza kubereka ko atari agafuka imvugo rimwe ni nyuma y'ibitero bikomeje kugabwa muri iki gihugu M23 ikomeje gutaba bikomeye cyane abasirikare ba SADC abacancuro ndetse n'abandi batandukanye nyuma yo guhano drone zikomeye za FARDC murabyibuka ko zi drone bataramenyera uburyo zikora zamanze gukoramo bamwe mu bayobozi bakomeye ba M23 ndetse bikaza kuvugwa ko na kapiteni Bahati nawe yaje kugwa muri ibi bitero by'izi drone ariko ubu ngubu M23 yamenye systeme zazo ku buryo ubu ngubu aka drone karaka mu kirere hejuru M23 kakabara ikavuga ati karakamanuka kagere muri metero nka 180 hejuru duhite tukarangiza ni byamaze kumenyerwa rero ko M23 mu gutsinda FARDC ari ibintu byabo ubu ngo biri kuvugwa ko M23 yigaruriye mweso ndetse n'umuhanda sakiye ko amaze gufungwa imirambo yamaze kuba myinshi cyane mu marembo y'umujyi wa Goma kuko ubu ngubu biratangaje ko M23 ikomeje kwigarura n'uduce twose twa kino gihugu ibi rero bivuze iki bivuze ko M23 ibifashijwemo n'abasirikare bayo abarangajwe imbere n'umuyobozi wabo bakunda cyane General Sultani Makenga bakomeje kugenda berekana ko igihe cyo gutsindwa cyarangiye ubu ari igihe cy'insinzi ibyo abantu bakomeje kuvuga ngo M23 yagendeza ne abacancuro nabo kugira ngo barwanye igisirikare cya FARDC ntago ariko bimeze rega mwibuke ko nta muntu ujya ukubitirwa ubu kuko abo bantu bari kuvikana arange ngo baje gukubita M23 barayikubita gute ko M23 yamaze gushinga imizi ndetse yamaze kwemeza ko ibyo guverinoma ya Congo yakora byose itazigera yirukanwa cyangwa ngo ivi ku butaka bwa Congo kuko mwese murabizi mumaze no kumenyera ko guverinoma ya Congo ibifashijwemo na bamwe mu basirikare bakomeye bayo barimo General Chiwewe n'abandi bakomeje kuyobora ibitero bohereza ingabo z'u Burundi imbere mu kugaba ibitero kuri M23 ariko ingabo z'u Burundi cyazibayeho mwese murakizi ni ugukubitwa bikomeye ni ukwibasirwa bikomeye ni ukuba M23 yarakomeje kuba bagira ibisiga nta mpuhwe na nke yishyizemo ndetse bikavugwa ko M23 itazigera ibabarira ikiremwa muntu cyose gihungabanya undi muntu mugenzi wacyo niba aba barundi baje mu buryo bw'ubutumwa abakaza nabo bakaza kubwo gukorera amafaranga ndetse n'ibyo bakura mu burasirazuba bwa Congo baje gusahura M23 ikavuga ko bidashoboka kandi bitazigera bibaho ko izareka abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bagahura n'ibizazane bakomeje guhura nabyo ibyo byagaruye icyizere mu baturage ndetse bishimira ko bafite abayobozi bakomeye barangajwe imbere na General Sultani Makenga
ibyo bivaho hazaho ko guverinoma ya Kongo ubwayo itegeka ko habaho kugaba ibitero mu baturage kubica urubozo kandi kuko byarabaye mu by'ukuri abaturage bavuga mu rw'ikinyarwanda bakomeje guhohoterwa impande n'impande bakomeje guhura n'ibizazane bikorwa na guverinoma ya Kongo ibyo byose biragaragara ku mugaragaro izuba riva ndetse bamwe bati perezida wa Kongo niwe wari ukwiye kuryozwa ibi bintu ubugome ari gukora ntibwari bukwiye gukorwa ariko ubu ngubu magingo aya akomeje kugenda akorera abaturage ibikorwa bitari byiza byo guhamagarira ibihugu mpuzamahanga ngo bize bifashe perezida wa Kongo kwica abaturage ibaze umuntu w'umuperezida guhamagarira abandi baperezida batandukanye ati muze mumfashe twice abenegihugu urumva hari ukwikora mu nda kurenza uko abita abanyamahanga n'ukuri niba hari igihugu kigira impuhwe n'u Rwanda impamvu mvuze ntyo ni iyihe bitavuze ko mu Rwanda atarimo abagome ndetse n'abanyabyaha benshi ariko byibuze hari umutima mukuru w'igihugu cy'u Rwanda agira wo gufasha ndetse no kugira umutima wa kimuntu ubwo yatangazaga ati abakongomani muri rusange ikibazo kiri muri bo bwabo nibo bakicuye ku ntebe imwe bakavuga bati dushaka igisubizo cy'ibi byose bakemera kuganira bakicara ku ntebe imwe bakabuka inzira y'ibiganiro bakareka kuvuga ko ibizakemurwa n'inzira y'intambara intambara irasenya ntiyubaka ubu bikorwa remezo bimaze gusenyuka muri Kongo ni byinshi ibitera imbere ni bike rero niyo mpamvu bavuga bati guverinoma ya Kongo ibifashijwemo n'ibihugu mpuzamahanga byagakwiye kuyigira inama yo kuba yayoboka inzira y'ibiganiro kuruta uko bakomeza kuyoboka inzira y'intambara ariko ibyo byarakozwe ibihugu mpuzamahanga byagiriye inama ikomeye cyane perezida wa Kongo baranamuhamagara kuri telefone baramubwira bati nyabuna abenegihugu ko bamaze bimeze bite amashusho ateye ubwoba yirwa asohoka ku mbuga nkoranyambaga agaragaza guverinoma ya Kongo ubwayo iri kumena amaraso iri kwica abaturage b'abanyagihugu ibi rero nibyo byagarutswa n'ibitangazamakuru bitandukanye binenga bikomeye uyu muperezida wa Kongo ndetse noneho banenga n'undi by'umwihariko Evariste Ndayishimiye bamubaza bati ku buryo ugahaga ukara rusinziye utekanye nta kibazo ufite igihugu cyakugishyize mu mwanda uteye ubwoba wo kuba kizaba igihugu nacyo kizabazwa ibibazo byinshi byo kwica abenegihugu b'abakongomani abenegihugu rwose bavukiye mu gihugu cya Kongo suvuga ngo bahawe ubwenegihugu n'abakongomani ubwabo gufata umuperezida kubwo inyungu ushaka ku gihugu runaka ukagenda ugafata abasirikare ukabohereza ati mugende sha misiyo muzaza muziryeho namwe mugende mutwicire bari abakongomani ni ibintu bibabaje ni ibintu biteye agahinda pepepepe.